reba mu kirere sinzi uko byagenze. Ni iki wanyeretse ikinyakubyara? Mutanya itegereze sinzi icyabaye mu kirere. Ni iki se cye ko ntacyo ndora? Narengiza ngo ubonye ka gacu katuruka Gibunyabugo tukamenya ko imvura igiye kugwa Bukunzi. Wowe hagarara urebe neza umbwira icyo kiriya kimenyetso kivuga. Urabutwe se wamurabyo yarabirizaga mu majyaruguru tukamenya ko umuhindo ugeze? Reba witonze ariko icyo nkwereka kiragaragara. Iriya se niya nyenyeri yahangarizaga hejuru y'ikivi iminsi y'umuvumbi igakurikiraho? Itegereze ukwezi na kiriya kintu cy'uruziga kikuzengurutse. Yampaye nka mbazamigo turi Bukunzi. Kiriya ni iki se ubonye ugatangara Mutanya? Yewe urukubo rwakubye ukwezi, amapfa aracyakubye igihugu. Ubwo se urashaka kuvuga iki? Ni ukuri turacyagowe, imvura ntizagwa nk'uko twari tubyizeye. Oya reka gukura abantu umutima. Simbeshya Nyakubyara, urukubo mu kirere ruvuga amapfa azaramba. Wihanura ibinyoma niherekereza tugende. Ruhanga nyamara sinjya mbeshya, iryo mpanura ririya nararibonye. Ariko Mana y'u Rwanda rwose ubu tuzasonza kugeza ryari? Imyaka 2 yose duhinga bikuma, ubu tuzarengerwa n'iki koko? Ariko se Nyakubyara, ko twagenze cyane turagarukira hehe? Yewe ndeka ubanza twakabije kuzinduka. Ijoro riracyaremereye, umuseke yatinze gukeba rwose. Mbe nyawo aha tugeze ni hehe? Ndabona ari ku musebe wo mayira 2 ya Bukunzi. Yewe ndinda nkubwire. Nguteze amatwi Nyakubyara. Yewe ntiza umuhoro nkwereka icyo nkora. Urashaka gutema iki se Nyakubyara? Ntiza yewe urakibona. Uragira ngo oya wintinza ndaba nkubwire. Baretse se? Oya wintera igihe atagira udusanga hano. Ni iki rwose wambwiye Nyakubyara? Oya yewe ngirira vura nteza abagenzi. Meshi banga Nyakubyara urahangayitse. Oya yewe ntiza umuhoro maze niroga umuruho. Wikwiroga umuruho wavukanye umugisha. Uri mwene rwema umusimuzi w'abazungu. Uri mukambanzamigo umutwari w'Ubukunzi. Mane yanjirwe navukanye umugisha nzasaza n'umuruho. Wabyiboneye ndahangayitse. Ndashaka guhamura ntuzamvemo ariko. Niki cyabaye? Umugore w'umutwara ashaka guhamura? Nta mugore utagorwa, nihera umuhoro ndashaka guhamura. Unyagiranywe n'abandi siga utaza guhemuka. Ngo naringize ngo urashaka umutwaro uzagayura. Inzara ni ya twese, inzara nta kintwaye. Naringize akantu Nyakubyara. Nari ntekereje kutinya icyago cya bose. Icyago nihariye nicyo kigiye kumpuhura, ndashaka guhamura. Urahamurira iki ko utari umupfumu se ntube n'umuruzi? Ariko ndumva mpata ibibazo nkaho ntari nyokobuje. Akira umuhoro mabuje amaze amure dutahe. Yewe gira akantu, akaga kanjye nuko ndera umwana wundi. Ariko Nyakubyara, uwera arakubaka ndaragukunda. Ruha, uzaho nakuye uweranye na mutaye ari muto. Sinari nkwiye kwiturwa ibitutsi. Yewe sogwa kwa Nyakubyara, njye mbona nta ugaye neza wagira uwo mwana. Inzara yarateye ntibigeze ugira umurumba nubwo muri agatari uwawe. Nicyo cyinshi intege kubona nshimwa na rubanda mbanzamihirwa kambabaza akanyikeye kuko bukeye akantoteza buri munsi ngo mwangira umwana. Yewe aho ntubeshyira mbanzamigo. Abo hanze ntimubizi ubu narahiye ndahisha. Nta munsi wira mbanzamihigo atantonganirije uwera. Simbyumva Nyakubyara. Nareze uwera mvuneka mwese mubireba. Ariko ineza nagize nyiturwe nawe uko bukeye uko bwije. Natwe nambanzamiga iminsi ndamuzi n'umutware mwiza. Azi kugaya no gushima. Azi guhemba no guhana. Azi kubabara no kwizihirwa. Birantangaje kumva umuvuga ibyo. Mbanzamihigo umutware w'Ubukunzi siwe mbanzamihigo umutware w'urugo. Umugabo mu ngabo, ibyishimo by'abagaragu, amizero y'ababaye. Nyakubyara uramugaya. Sinkubeshya Ruha, umugabo mu ngabo mu rugo rwe n'umubisha. Yewe sigaho reka kumena amabanga nta mugabo udatonganiwe. Mbanzamihigo ntatonganiwe gusa arantoteza. Mbanzamiga akunda ukuri, nyirizina ry'intwari, nyirizima ararenganura. Waba ari icyo umushinja se? Yo Ruha, nukuvuze koko? Ndayivuze Nyakubyara, hari ubwo wahiriwe mu ngabo yaba yaragowe mu rugo rwe. Uvuze ko Nyakubuje ari umunyamafuti?
zirikana nyakubyara hari ubwo amafuti yanjye ndayazi nuko ndi nyina wundi, ndere nk'abandi ndi nyina wundi, ntume nk'abandi ndi nyina wundi, yewe mpane nk'abandi ndi nyina wundi, iteka ryose ndi nyina wundi. Ibyo sinari mbizi nyakubyara. Ruha kuko birakwiye, hari aho Mbanzamihigo yakwihereranye Uwera akamubitsa amabanga ntazi, arantenyekize arankekikize. Umubyeyi aganiriye n'umwana we bikubabariza iki? Hari icyo wikeka nyakubyara? Uratinya ko baba bakuvuga se? Mbanzamihigo arabeshyera ubusa, uko azakabya gukunda Uwera niko nzarushaho kumwanga, sinzashyitsa umutima mu nda Uwera agihumeka. Sigaba nyakubyara wigambirira ibibi. Numva muzaba wanga amagara yawe, ndashaka ibango ryo kumenesha ibanga. Nimenye icyo Uwera abwira Mbanzamihigo nzabonaho mpera, niture Mbanzamihigo inaba ngira mpora Uwera. Nyakubyara urashaka guca umwana kuri se? Urahora ikiwera ukangana kundohore? Ndabizi kundohore n'umwana wanjye, ariko Uwera n'uwundi. Wari ukwiye kugira imbabazi nyakubyara. Simbuze imbabazi, ariko ndi nyina wundi. Babarira ubuto bw'Uwera, tekereza ubwiza bwe, tinya umukunga. Uwera na Kundore ni bene Mbanzamihigo. Ruha, ukunda amagara yawe? None se nyakubyara hari uwanga kubaho? Ntihazagira umenya amagambo nkubwiye, wumvise? Ndabyumvise nyakubyara. Ngwino tuve hano, abagenzi bageze mu mayira. Kudamuye se nyakubyara? Tugende, ntawe uhamura yugaririye ubuhanya. Ariko twari turushye nyakubyara. Ngwino dutahe nisubiyeho. Bigenze bite se nyakubyara? Ngwino nzabigenza ukundi. Ciwe n'iki se ntege nyakubyara? Yampima Miranzi ya Nyamunsi arakanyagwa. Miranzi ya Nyamunsi? Umugore wari utuye mu bikombe by'ubunyabungo yanyobetseho urusyo. Miranzi ya Nyamunsi simuzi nyakubyara? Yewe ntumuzi, nzaba mukubwira. Twiyanure dore abantu baje badusanga. Yewe nta bantu bumvise, ni impumu z'ijoro rigiye, ni impumeko umunsi uvutse, ni amarenga y'izuba rije guhura ibisigaye. Nyabo, ngwino nibigenda uko ntekereza nawe ukabimfashamo, Rubyiro ntiburara. Uwera utagira icyaha agiye kuzira uruzi. Intwara y'urukundo ni itsindi y'ububyeyi burira nishimye. Wari waje guhamura, urashaka kwica Uwera? Ubugenge bwawe burahiga ubugingo. Yewe vuga buhoro Mutanya. Oya, ndavuga cyane, nakubonye, ndakumenya aribyo, uri umurozi. Ariko uribuka ko ndi nyoko buja? Dutahe nyakubyara. Nubivuga ndagucisha umutwe. Ndabizi nyakubyara. Wumvise iyo nkotsa? Ndayumvise nyakubyara. Nuko pfura uyu munsi irakurarira. Ndabyumva nyakubyara. Ngwino rero dutahe niba wikunda. Tugende nyakubyara. Iyo nkotsa irakungurira Uwera, uyu munsi ngona ziramuhaga. Gukora ifo ntirabona nyina zo gushakira ngo umuntu yaba yakuzirika hanyuma nkareba ko biraje karishi yo kwetanya rero seka mana y'u Rwanda, seka muhindo, seka muhindagano. Hakire inzoga ushimishe nkuba na Mirabyo, muyishimishe gacu kacyoko na nyina Nyirashuheri, baseke bagororoke. Umunsi imvura yaguye ibukunzi nzabatereka intango. Niko we Uwera Karame, enda hano nkubwire. Niko Karame, nyina ntawe yazindukiye he? simbizi natangiye gukubura yagiye kare. Niko se niki yakubwiraga ejo kumugoroba ko none gufite agahinda? Yantonganya agakeka ko njya nkubwira ibiba ngirira, kandi yantumaga umuti ku mugezi wa Rubyiro. Umuti umeze uti? Uyu munsi ku mugoroba ndajya kumuzanira inyogaruzi. Ntugenda kubujije, urumva? Nintajyayo simukira. Ntacyo gutwara, nabiguhata umubwire ko ntabishaka. Ntiyarazi ko mbikubwira. Nkubujije kujyayo, umubwire ko nakubujije. Ariko rero dawe sinzi ko ntubizi mwana wanjye, buri munsi mba mpangayitse ntekereza ubugingo bwawe. Dawe uzatura heho umutwaro wikoreye kubera ngewe? Humura mwana wanjye, nakurwanye uri mutoya, nzabikomeza kugeza ubwo nzagushyingira ukava mu maso ya Nyirantaho.
dawe ndabizi urankunda ariko kugaragaza urwo rukundo ni kurushaho kumunteza. witinya ndahari ntacyo azagutwara. Ntibikwiye dawe kuba uri hirwe mu rugo rwawe kusenya kubera njyewe. Mwana wanjye wigira impungenge, nabura n'intebe yabukunzi yewe nahara n'ubugingo ariko ukabaho mwana wanjye. Ndabikubwiye dawe, nyirantaho namubujije guhirwa. Nuhora rero umumpora sinzi ko nzaramba. Uwera mfura yanjye, sinshobora kugutererana. Ntugira nyoko senge. Muri iyi si nta wundi ufite wakurwana uretse njyewe. Ariko dawe nzapfa ndabyiyumvamo, igihe cyanjye kiregereje. Nabikubwiye mwana wanjye, nzaheba nabukunzi, nzaheba n'ubugingo, ntawe uzakunshishaho. Nyirantaho arushaho kuntoteza iyo mwatonganye kubera njyewe. Humura ndi maso, ntugahangayike kubera ibyo. Ahubwo ndakumenyesha kujya gusabwa n'umutware wo mu nkore. Ndabizi ntuzantetereza, ndabyizeye. Uzakomeza ubwitonzi ngushima. Dawe wintera agahinda. Kubwiye kujya gusabwa urasubirwa. Niki mwana wanjye? Dawe bagiwe ko mama yaguye mu nkore. Humura ntacyo uzaba. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Ni umugabo ntazagufata nabi. Dawe ndatinya. Iryo zina rintera ubwoba. Uratinya ndisi? Ndatinya Nyabingi. Ngo mu nkore haba Nyabingi. Kandi ngo mama yazize Nyabingi. Humura. Umutware wo mu nkore ntaterekera Nyabingi. Ako bavuga ko ntawe utuye mu nkore utayoboka Nyabingi. Humura mwana wanjye, ndagukunda sinakuroha. Mu nkore se ko ari kure cyane nzasurwayo nande. Nzagusura. Umuryango uzagusura. Ntahaba kure hari uwawe. Nubu dahari se nzagerwaho nande ntagira ama. Mfite kwibuka umukarabu nisera. Nzajya mugutumaho akumenyesha amakuru yacu. Atubwira uko umerewe. Kwibuka? Kwibuka ndamwizera. Nawe uzamwizera. Imico ye myiza ikwiye kumushyira mu rwego rw'imfura. Irungu rizanyica, muzajya mungeraho mutinze. Oya, mu nkore hariyo n'abandi bavandimwe muzamenyana. Bazagufasha kumenyera. Uzajyayo mwana wanjye nahaguhitiyemo. Ndabyemeye. Nuko mwana wanjye. Igihe nikigera, imvura imaze kugwa mu gihugu. Mbese ubukungu bwagarutse bukunzi, nzagushyingira. Ndabyumva dawe. Nuko. Uzubahe kandi ukunda umugabo wawe. Uzubahe nyoko bukwe na so bukwe. Nzabikora. Uzamenye inshuti z'umugabo wawe. Uzamenye ibintu azagushinga. Uzakunda umurimo. Uzarere neza abana Imana izaguha. Nzakurikiza inama mu mpaye. Ngaho ikomereza umurimo wawe. Ariko wibuke icyo naguhannye ntugikore. Mana y'u Rwanda iyo nkotsi irakungurira nde? Wera ko nikunga. Kundi uhore ko ari kwibere iyo nkotsi irakungurira nde muri iki gikongo? Niki? Uri mu biki? Uranshaka wiki? Numva ngo yivugisha umbabarire. Numvise inkotsa ku mutima. Iyo nkotsi si igikungurira ndaba ndahandi. Nanje gushaka data buja ngo musezereho. Ujyanywe niki? Ko data ari wowe washima mu bagaragu be bose. Narambiwe ko umugaragu biragatsindwa. Urambiwe niki? Ujyanywe niki? Ndambiwe gutotezwa. Njyanywe n'umuruhu. Aho uzansinda nzagwaho. Kwibuka urambabaje. Wibabara shenye singiye kukuzira. Gukunda utabizi. Gukunda ntabikwiye. Kwibu. Ko kurankunda. Ngiye kubizira. Urazira ubusa. Urwo rukundo ntirushoboka. Uri umugaragu wa data. Urabeho ndagiye. Uretse umbwire neza. Urabeho ntandi magambo mfite. Ndagukunda kandi nzagukunda. Zikura umutwaro ntazabona aho ntura. Azavunwa n'urukundo rudashoboka ubuzima bwanjye bwose. Narabibonye wanyitegereje kenshi.
wabinyeretse utavuze ngo subiza ntavuze. Mbwira igisubizo cyawe niba warumvise ikibazo cyanjye. Kwibu shira agahinda, nanjye ndagukunda. Ngukunda urukundo rudashoboka kuko uri umugaragu, kuko ngomba kumvira data. Mbega umwaro nteye agahinda. Nta yindi sano mfitanye nawe, ibagirwa urwo rukundo ukunda ugira ihirwe. Shenge waretse kumbabaza. Nyibagirwa uzongera kubabazwa nanjye. Kuba umugaragu biragatsindwa. Ishimira ukuri nta bupfura burenze ubwo. Ndakurenganya Shenge, mbwira iryo ushaka suye wangize utya. Niki se? Uricuza iki? Ndeka si wowe nk'iminsi yatumye umwana w'imfura ahinduka umugaragu. Urashaka kuvuga iki? Sinari guhakwa, nabitewe n'iminsi. Ko data guhatse neza, kwibuka ubujijwe n'iki guhirwa. Singa databuja, ndagaka umugaragu nari umwana w'umugabo. Ubu iki iyo utaba umugaragu ukomoka hakomeye? Bandundi wundi banirahirwa, bandi intwari, bandi umutware. None se byakugendekeye bite? Data yapfuye hashize imyaka 10 Bunyabungu baye shyanga. Data yari umutware w'Ubunyabungu. Cyo gihugu cy'u Rwanda. Nyuma se mwaje kubaho mute? Mama yabonye data apfuye, ashaka kugaruka mu Rwanda. Turi mu bwato mu kiyaga cya Kivu. Haza umuhengeri mwinshi tujyana hano tutazi. Mwagize Imana mwari mugiye kurohama. Iki cyateye mama kurahira kutazasubira inzira y'u Rwanda. Abonye tumaze kurusimbuka. Wese wageze inote. Wigira ikintu mbaza, njye nakubwiye birahagije. Nushaka unyibwirire, nanjye ubwo Afurika yayigabanywaga amasenge yaheze Ibinyabungu. Urabeho ndagiye. Uzibwire Mbanza Mihigo, hari ubwo yaba yaramenye uwo mutware w'Ubunyabungu. Sinzivuga vuba. Mfite ubutumwa bw'ibanga ngomba kubanza gusohoza. Uri intasi se? Ntabwo ndi intasi. Natumwe na mama. Urabeshya uri intasi. Ndabibwira data. Ndabigusabye. Niba nkunu uzambikira ibanga. Ubwo butumwa ni ubuhe se udashaka kuvuga? Ngomba gukiza umuntu utanze ariko njye nkabamuzi. Nibyumvikana. Uvuze ko ushaka gusezera. Uzambikira ibanga. Nzakubwira. Data buje nanyemera gutaha, sinzajya kure yabukunze. Kwibo. Ndagukunda. Sinakugambanira. Mbaye ngiye kundora aje dusanga. Ngaho genda rukundo rudashoboka. Kundo wahoze hehe? Ntumpishe, bizo mwavugaga nabyumvise. Ni akazi kawe. N'icyo wera mfura ya data. Kugira rwose utambazikise. Ubaye ute? Kunsubiza utanyitayeho. Reka ntacyo mbaza. Humura sinabumvise niba ari cyo kikubabaje. Ariko kundoho, wowe ko kugurishimye. Imvura yarabuze, inzara iraca ibintu. Urabona hari ukwiye kunezerwa koko. Humura Shenge, ijuru rigiye kutwizihiza. Niba watinyaga Ruzagayura. Nyinago nta kizabikiramiye. Imisozi yarakakaye, ibihuru byarasaraye, amasoko yarakamye. Shenge jya wizera. Imvura iguye amahoro yaza imisozi kongera kwegerana. Yewe simbyemera. Sinzi ko imvura izongera kugwa. Byemere, Hitler ngo yaratsinzwe. Niwe wari warishe icyuko cyacu kubera ibisasu bya rutura yarasaga cyane. Yana Hitler hirire. Imbunda ye yarahinze, umuhindo ntuzagaruka. Humura we, abavubyi barabitwijeje. Uyu munsi imvura iragwa. Vana habavubye n'ibinyoma byabo. Iyo bagira ubushobozi Ruzagayura ntibimaze iyi myaka yose. Humura we, abapfumu bose bafashe impinga ngo nubuhori bukunzi Ruzagayura izatsindwa. Urankomereza ubusa ye. Dore nta gicu mu kirere. Ikirere kirabeshya abarebye. Izere we, nubwo imvura itagwa ntacyo tuzaba. Imfashanyo y'abibumbye izaza. Izaza si yaje. Akimuhana kaza imvura ihise. Humura imvura izagwa, umuriro uhuta buhoro, amahoro atayi bukunzi. Sinshobora kubyemera ye. Igihe kibaye kirekire. Nukuri wera, iminsi ni mike. Igihu kigaturuka mu Bunyabungo, akayaga kagahuha kazamuka bukunzi, amaganya yawe agahinduka ibyishimo. Yewe ndeka. Reka gutetera mu muruho. We,
ufite ikindi kikubabaje udashaka kumbwira? Mana y'u Rwanda rwose watabaye bukunzi buri wese akagira amahoro. Wimbeshye we, sinzi icyo kwibuka kubwiye. Mwari mwihereye muri iyi nkike ya data. Kunduho Ibite? siko nkwizera nta yindi ndwara ndwaye uretse kwibuka. We kwibuka uramukunda? Ntutangare Kunduho, uriya munyamahanga, uriya mugaragu wa data. Kagire inkuru. Ndamukunda, ndabirwaye ndetse ntuzabivuge ariko batazanyica, ntazabizira. Wera urakabije. Umutima ukunda umugaragu ntukwiye mwene Mbanzamihigo. Uzaceceke, data bimenye yanyica. Arashaka ngo kunshingira mu nkore. None se uravunirwa iki n'urwo rukundo rudashoboka? Wowe ni umutwaro utanyakira, gusa ntuzamvemo n'icyo ngusabye. Ariko shenge, nkunda kwibuka umugaragu w'imfura, ntushobora kubinkuramo. Ngo ntabwo tujye gukora, ubu mama agiye kugaruka. Reka njye kuvoma nawe ujye gutegura. Mama yategetse ko mvoma narangiza ngategura. Aho ujya kuvoma nanjye njye gutegura. Byose ndabikora da, niko mama yategetse. Mama arakuvunisha, nzamubaza impamvu. Uramenye ninjye mukuru, ngomba kubikora byose. Ariko shenge simbyumva. Ntacyo ugomba kumva, ngwino tugenda tadusanga hano akadutonganya. Yeah.